batinze kumubwira ko babafite nabo batarabona baraza bareba katurare barabafite cyangwa tugaruka hanga hano harura ahantu bakora ibintu by'amadirishya mu Rwanda none babistoka bakabigurisha amadirishya yawo kaziyo inzugi zawo kaziyo twinjiye Gatsata tuvuye Gitega twageze Gatsata iwabo baroki nabande nabasiniya hejuru yo twagezeyo asiniro kari hehe Asante. turore Then now we are going to start inviting them mutajya mutubire izo ndwanyi rero so that they can know where and when the competition is going to take place. hanyuma mubabwira hano ni ryari ni hehe amarushanwa azabera Your phone so that they can see the messages that is going to invite them. ndakeka ubwo mwere mwareba amanimero zabo mu cyangwa mukaboneza message hanyuma mukabatumira mukababwira nta kindi cyaba yatangira kubandikira ku nimero yoreze message uretse amubwire ko nicyo gihe cyo kwitegura amarushanwa barakwereka Turungu hehe Bugesera ariho yibereye mu Bugesera nababwenda batembereza niyo birambabaza warangiza ugatigiye kuri filime ntunayamamazeho sha ukajya kuri za filime umva batanatembera bakinira mu nzu gusa cyangwa mu cyumba indi ugasanga bayikire muri sale bakoreramo inama indi ugasanga bagiye mu ishyamba ahantu h'uburu zaje na za mo Kigali niho bagiheryo ugerageza ajyamera neza uba yagerageje niba nawe ariko nabyo naga ari mera neza sha byose bagiye kumera neza cyangwa bagiye kuguma ahantu hamwe uje mutembera si turi kuri Turungu aha nari Bugesera wabona umwengo ubigwe n'iki kari Bugesera ibi byondo bita karisarite ubona atari rya Bugesera Turungu Bugesera ibitsi reba n'umuntu Bugesera ukuntu ameze n'umugesera numubona uramenyo nta borosha ari mu cyaro kasi korogati ziraheza araseka kibona message ati korogati ndayigura na borosa umunsi ndasirimuka ndagiye Kigali no mu rwabagaga n'uwabihaye bisobanukiwe nawe ngwino ture bisobanukirwe tuvuye kuri Turungu batugarura hano raka ango yaruvuye muri alimentation Bombere Ndombe we ari Kigali muri Kicukiro mu karere ka Kicukiro ni mu murwa Kigali we Bombere Ndombe ari Kicukiro nkongeza alimentation aturuka mu amakeke amagato uyu munsi ndabazengurutsa Kigali ndetse n'intara zigize umujyi wa Kigali n'intara zigize igihugu cy'u Rwanda uko arenye kurongeraho umujyi wa Kigali nyine tuvuye Kicukiro tugaruke kuri Karimu ari ahantu hakize Kagarama nako ari Nyarutarama we Nyarutarama baho baratarama bakagarama do aragara yewe nguwo yewe gatata we yataramye ari kureba show aragiza mu gateta nguyu ari mareba kaga filime nafashemo muri 2020 ntagomba besha covid iri kuza nguyu iyo filime ni bugiye niginde bakita Rise Rowa Revolt arangije umva message ariko nta butumwa numvishe ari mararya kirida ibyo yarabihaze hari kagenya Rutarama abaho baratarama batahariye arangiza mu gateta message yego rata noreba araka reka nongere ntarameje ngakaguroko kande daraka ari Nyarutarama turi cya gihinde bakise Rise tunagisobanuye garukanga none baraje niba none bavuze ko baje ko tangire twitegure tegure asset ibikoresho stage aho bari burwanire poko watumiye you can go even maybe you have to prepare yourself mushobora no kugenda kandi namwe mukitegura ubwanyu ready for the next competition none mugategura neza n'ahantu bigomba kubera mwakoze cyane wakoze nawe baramushimira thank you welcome Cyongiza bakivuga nice to meet you byari biza guhura namwe ati nice to meet you too natwe byari byiza cyacu tuvuye haya tugarukana mumaze kubona uduce tunga erega urumva nta mamoto mubonamo nta modoka muzungu hose mwabonye bakabaheza mu nzu namwe mukemera binarandya ugasanga arimo n'ikisansiye we none rero n'umushango ari mu docteur wahejeje mu cyumba kimwe arimo areba filime mu cyumba kimwe birandya tugaruka ubundi twebwe sinema nyarwanda urwego ngiye kwishyiraho ndayivana ugasanga bakinira mu cyumba sha kanze matembereze you see what we have started they are now in wabonye ibyo twatangiye yego ubu noneho rero ubu we are going to prepare the next bagiye gutegura ikindi cyiciro gikurikira cy'imirwanire the competition is done well now it is your time
ubu nawe ni igihe cyawe prepare all the step and ugategura ibikurikira needs we need ibyo bakenera kubifashisha so that we can do it very well. kandi ikindi ugomba kubikora ukabikora neza. Yeah, start preparing tangira utegure so that the players are going to be they can have all the needs ibintu byose abakinnyi bari bukenere to allow them to kubera ko nabibemereye ko ari byo ugomba kubaha imyambaro prepare themselves babaha n'ibyo bari buze guporeza nyine ndetse n'ibihembo. tegura ibyo byose rero bose ngiye kwita mbikora right now nonaha. I'm gonna do it right now. ngiye kubikora nonaha. Yeah, sekretari wa manager caho manager ari hano nawe urabibona. Ndabona ibintu biri tayari. Turore yagomba kujya mu madocument byo hanga byose murabizi byo mu rubiro biba byanditse. Ntabwo ari byantu uvugisha umunwa gusa bidafite ahantu bibarizwa. Kandi ikindi babibitse neza mu kabati muri classeri. Bisaba ngo umanure buri classeri ibifite ikivugwaha. Iyi ngiyi ni ijyanye na martial arts competition. Trainer, urumva, advisor, supervisor ndetse na players. Akindi cyawe manager amaze kureba neza ko ibintu biri kuri managinze neza yarahagurutse byanga bikunda agiye kuri mu kigo gishinzwe filime nyarwanda byo mwaye ko nizere ko leta akakandi kari bugereho izi nizo filime igomba gushoramo zivuga ku bijyanye n'ikinwa barwanya ibiyobyabwenge uburaya ubusinzi n'ibikorwa by'ubujura n'ibindi byo kwiba n'ibintu nk'ibyo turafunga bamwe baravuga tubimama twica street bamwe bavuga gasanga umuntu arangiritse. Aha turi ni hehe ngo ni ku cyamitsinge reka da turi Nyamirambo mujye mumenya agace musirimuke turatwandika turepeta studio tukoramo nabyo guhagara abandi dukomokaho Turore bifite usifatangara ubugusa mu cyarugendo byo bihoraho. ibaza iyi ni episode ya mbere buryo iryoshyemo uribaza kabiri gatatu kane meze ite dukigira umutekano niyo aruzamuka ngo kugera ngaha yambaye n'agapfukamunwa ni Sharifu iryo zina rye yambuka umuhanda arabanza akareba hirya akareba hino muri zebra crossing ijuru rukidatuyemo n'abamarayika cyangwa giturwe gasanga barakwaje urimo narebe ye filime ni Nyarwanda harya yitwa ngo iki iyi bayita Kigali Knockout harimo Kigali nubura nibagirwa ati ndimo ndareba Kigali natumenya ko ushatse kuvuga ngo Kigali Knockout wambaje ngo yari kuri metero nzova namwe barya ngo ya filime irimo bakinira mu ishyamba gusa bayita ngo iki narasetse ngo harya ngo ni metero ngo ibindi simbyibuka ngo bayikina mu ishyamba ngo nicyo nibuka gusa ngo nahandi bajya isheni karangira itabaza wese inzovu igeze iba metero yatoje neza numva ibintu ntibihura ndavuga ati warasaze ntuzi ibyo uvuga ndigendera fungwa amunara foye duhangana nyinshi tugurore iri hano ngendi gavana yewe gatatu bagikuru wa pasa ngo yamuhaye yagurishije n'amafaranga yamuhaye bagikuru wa pasa nyijuru ibyo bita madawa na ganja cocaine gusa nibiyobyabwenge niba kugira ngo ikintu cy'obyabwenge cy'obyubwenge uwayobejwe ubwenge ntabwo afite ameze ngo yewe gatatu kunacuruza yewe gatacha we yewe we buriya yaguze yanagurishije yabirenze turi kuri 70 naho nimuhabona kore za kamera kandi nakoze zitagize ngo zicunge California kwa bande kwa babo mu marenara kidumbe ababo rero ni babaye yoyomye jamama ku muhanda w'amabuye buza amamanukanye navuza amahoni wajya ndi mu bukwe kuko mamizi ko ndi bugonge sinashira amahoni ngayo mu bukwe kurore hano hari abahungu bacuruza capati nyaboneka mujye niba mwafashe iki mujye kwandika uko ejo ndari cyo nari ingonze ariko ngo boss ndi wandebaga ntugase we ngiye imodoka na yakureba nta sha turore yewe dore gatatu mu kubagurisha amukubita pisa bakabaguranye gusa ibiyobyabwenge nyizere ko government anga rwose reba tuba twayeje gukora ibyo dushoboye tubarabure tubereke icyo mujye tubona turihagurukira leta rwose murebe aka kantu nge nakabona yewe peace kagira ngo aramusuje dudu byarangiye baguze banagurishije bimira
aha nuko bikorwa ndetse umusanzu turawusabye rwose umusanzu turawusabye uriya mudamu buri amunagiye mu gashakoshi amwohereje udufaranga kuri sinyari njye numiwe we filime iraha nuko bacuruza dorebe pisi mani kugira ngo aramusuhuje aya masegonda batindana aya ngaya baba baguze ujye uhita ufata filime iraha reba kamera hejuru yabo mister hano hantu hatari za pari barakwereka twageze hehe Nyamirambo uri umubyeyi waratwakiriye kuba imboga iki ibyo muvuga nabyo nzi igi kofi niga bareke ndetse di Chris ndamushimira cyane ushimire mama wa Angelique umubwira ati ejo nzaza kugura imbuto ku ngoma nziza bayashoyemo ndabizi ngo nawe isoke nakabatagize filime iraha kuri nge gufunga musa foye duha hano ni sawa egera nyinshi ngabo zumbwira iki ngendi gavana dogi ini kapi je numiwe ndakurahiye ngabo kazi bagakoze bagurishije ubutumiliyoni baradufite hariya kokayini irahenda nabanwe nagomba henda mbabwira ngo mumenye irahenda koko uko niko twinjiza nabyo guhangara nisanze umutwe wa Kigali musa bakira umutwe wa Kigali birazwa ni Nyamirambo none dore tuvuye rero tugaruke hano mama we arabashe kwibuke hari amarushanwa yo kurwanya kugira ngo abarubyiruko ruve mu biyobyabwenge hari abari bigometse nababwiye banze kugendera ku mabwiriza ngo bajye muri abo marushanwa barigomeka leta irahagurukira ngabo rero abo nibo hari uwaturutse imbere Kagambage we numwe mu bagize bate mu bigometse ngabo Kagambage uwo turiye imageragere nerega mujye mwemera filime twe tuba twashoyemo ya Max numwe mu bakinnyi Bombere ndombe nawe numuribwe nuwo dore imigano iyi nkoni iraryana barayigukubita ukagira ngo ni ferabeto ukubiswe uraho ngo bonye filime zaho ngo bakango yaba mu mazi nayo haratikura birambabaza cyane bitabona izo banyarwanda mu byondo mu mazi mu isayo none kugira umenye kakomeye kari akagura kanagiye imisundwe nta kimutwara raka barundi mani deya mu misundwe mu mazi nya dore amaso yabaye umuhondo baratangira yabo Maxi Kagambage arakwepa kwinyuma vuba biti masho ati gabo dore filime waka gabo vuba birihuse yawe rekura dore viwe yakadore kick yawe katata we achasha yewe gatata we bararwanye bose mu isayo bibirarangira umuntu abanyerera hano wagira ngo isayo rinyerera nk'amavuta namufata nafatika kanyerera gipfunsi ramudoma uretse we babyanze hano nukurwana nk'uyahura ngabo Erikave ntatombora yo ngabo bibuka ibi byose barimo abangaba na agatsiko kamwe k'abantu bamwe kigometse iyi barimo n'imyitozo yo kugira ngo bazahangane na leta amarushanwa yateguye ngabo bizabahira cyangwa byanumva ngo nohangana na leta reka tureka bazabikora ngo bizabahira byanga bikunda abangaba drogue ziracyabarimo niyo mpamvu batumva ngo imyitozo yewe ga dasawe uziko nirumye we ayi Ramuteru yaramudunda yabaye achasha uretse gabo yapu giti yaramu yapu yewega wana racanga igitaga canga imigeri uziko nziko micanzi giti yachi yapu yumva imigeri we ari turuna tori buye yagukubita rababara yewe uziko udatanze horeme wapfa
ngabo yari imyitozo niyo mpamvu bababarirana ngabo barahinduranya hariya turare uretse we yewega dore Kagamba jaradoda aranatamika gasore kazamuka kibaye dore amavi achasha fata yewe rimwe yewe gazaca we siko ubugabo subutumbi we hayi yewe gazaca we raka harusha uruwe ryara yewe gata dore urumukibo byo rwamukoze yewe hasigaye babiri sasa ninje nabandi batsinzwe bakuyemo karuguru raka dembe ebyiri turore umwe ni Max undi ni Kagambage turore dabo irwanyi yapu double kick ramuha urebe shaho guruka Kagambage ari umugome ure akwitanu hari impyiko gusa urebe kanya arareba ahantu hari imyijima urebe mundanye abantu hari timisi ibirejuru umutima gato dabo giti acha yari yabeka mu matwi dabo wagira ngo ifilime ni Thailand we uzi kutamenya kari nyarwanda ibi mbizi muri Thailand ogo baka na wa mukuru bahangana yewe gazatsa we bikintu yewe bakanu barakomera yewe undi yewe gatata we yini Kigali no kaze twarebaga ibi ni rimwe rangiye watch out episode 2 udacikwa na kabiri yari rimwe nje wumvaga ari Fred Cyamamare cyangwa se Fred Entertainment FE hasta la vista hasta la vigo hasta munyana Kwizera Saidi filmmaker nakabatagize ndetse akaba nande na director ndetse na writer executive producer Eric Niyonsenga nje wumvaga ni nanone kibikora producer nanone as producer Taj bigwa harimo Rwanda marketing njozo atume kugeraho ndetse kanayikunduka yiryohera ikakuryohera ni Fred Entertainment nyiri company FE cyangwa se Fred Entertainment jite FE producer Kwizera Saidi nuko kagenze director akaba n'umwanditsi ndetse akaba na editor Kwizera Saidi nanone afite byinshi akora martial arts director Eric Mushimimana n'ibindi biraje reka tujye kuri kabiri ndabiza amatsiko ni menshi washyizemo amashusho meza akaryoshya abana kabateraga fresheri Harerimana Asumani editor Kwizera warangiza bagakinisha filime ku muntu ateruye kamera twebwe dukoresha za drone urumva twashoye hasta la vista nibutsa abantu mwamamaza mutegereje iki muzamamaza kuri kangahe muze tugitangira nibwo bishyushye dutangirane ku biciro biri hasi nuza byararyoshye nzavuga ati waje mu gihe tuzakwaka umugabane shingiro nushaka uze karuti ushinga imizi yakirika bye bye shalom